Ndagusuhujeho neza amatwi muri aka kanya, urasuhuzwa na Padiri Janvier Nsanzineza wa Diyosezi ya Kabgayi. Uyu munsi nifuje kubaganirira ku ngingo ivuga impamvu abihayimana bagomba kuba abaseribateri. Hari amadini menshi, urugero nka Kiliziya Gatolika, Abarotodox cyangwa Ababuda n'andi menshi, bagena ko abayobozi babo ndetse n'abandi bihayimana baba abaseribateri. Ese ibi waba nawe bibaza impamvu yabyo? Ibyo tubona mu buzima busanzwe ni uko iyo umuntu ageze mu myaka y'ubukure, yaba umuhungu cyangwa umukobwa, kandi akaba yiteguye neza bihagije, ashaka umufasha, bakubaka urugo, bakabyara abana, bakabarera, ariko kandi hariho n'abandi biyemeza kubaho ubuzima bwabo batarashatse, atari uko atari bazima, ahubwo ari uko hari impamvu ibateye guhitamo ubwo buzima, aha ndavuga kubihayimana. Tugiye kureba iyo mpamvu ituma abihayimana bahitamo kudashaka. Abantu benshi bibaza cyane inkomoko yo kudashaka kw'abihayimana. Dutangire tureba aho umugenzo wo kudashaka waturutse, uko wakuze n'iki byanditswe bitagatifu cyangwa Bibiliya ibuvugaho. Tubanze duhere ku cyo Bibiliya ivuga ku kudashaka. Mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 19 kuva ku murongo wa 10 kugeza ku wa 12, ubwo Yesu yari amaze gutanga inyigisho ku byerekeranye no gutandukana kw'abashakanye, abigishwa bagize inkiki maze bamubaza niba ahubwo ari uko bimeze ikiruta atari ukudashaka. Nuko Yesu aboneraho gusobanura ukudashaka kubera ingoma y'Imana. Mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 19 kuva ku murongo wa 10 kugeza ku wa 12 haragira hati: abigishwa baramubwira bati, niba ari uko bimeze ku mugabo n'umugore, ikiruta ni ukudashaka. Niko kubasubiza ati, bose ntibumva iyo mvugo, kereka ababihawe bonyine. Koko rero hariho abantu bavutse ari ibiremba, hari abandi babigizwe n'abantu, kandi hari n'abandi bigize batyo kubera ingoma y'ijuru. Ushobora kumva niyumve. Ni ukuvuga ko hari ushobora guhitamo kudashaka kubera impamvu y'ingoma y'Imana, akumva ko ari bwo buryo bumufasha kwitangira ivanjiri, yumva bohotse nta kimuziga, ari mu buryo bwo kuba yakorera aho ariho hose hakeneye gukorwa ubutumwa, kandi akajyayo mu buryo bwihuse kuko nyine nta kimuziga. Dufashe urugero iyo umuntu bamuhinduriye ubutumwa, kuko bihaye Imana bahindurirwa cyane ahantu ho gukorera ubutumwa, aramutse yarashatse kwimurwa hari ingingo nyinshi zashingirwaho zitari gusa gukora umurimo w'ibanze, ariko iyo atashatse ari we wenyine biramworohera kuba yahindurirwa ubutumwa ntawe ubangamiwe mu bo bagomba kwitaho, mbese iyo atagomba kwita ku bo mu rugo rwe. Iyo yashatse hari abo abashinzwe kwitaho, ugasanga rero guhindurirwa ubutumwa hari ibintu byinshi byasabwa gushingirwaho kugira ngo abone kujya muri ubwo butumwa. Iyo ngingo yo gushaka cyangwa kudashaka kuri bamwe, kuyibazaho byinshi si iby'iki gihe gusa, kuko no mu gihe cya kera mu ntangiriro za Kiliziya abakristu barayibazaga bakayijyaho impaka nyinshi, ari nacyo cyatumye rimwe abakristu ba mbere bari batuye mu mujyi wa Korinti bandikira intumwa Pawulo ngo agire icyo ayibabwiraho, maze abasubiza mu ibaruwa ya mbere yandikiye Abanyakorinti umutwe wa 7 kuva ku murongo wa 32 kugeza kwa 35. Aho haragira hati: icyo nabifuriza ni ukubaho nta mpagarara. Umuntu utashatse ahihibikanira ibyerekeye Nyagasani
ashaka kuko yanyura Imana. Naho ufite umugore aharanira iby'isi, ashaka kuko yanyura umugore we, maze akaba yisatuyemo kabiri. Bityo n'umugore cyangwa umukobwa batashatse, bahihibikanira ibyerekeye Nyagasani ngo bamutunganire ku mubiri no ku mutima. Naho umugore washatse aharanira iby'isi, ashaka kuko yashimisha umugabo we. Ibyo mbibabwiriye kubafasha atari umutego mba gushamo, ahubwo ari ukugira ngo mukore ikirushijeho gutungana kandi mwegukire Nyagasani nta nkomyi. Aha rero biragaragara ko uwiyemeza kudashaka kubera ingoma y'Imana aba atanze umwanya we wose mu gukora ivanjiri nta zindi mpungenge. Hari abantu bareka akazi bakajya kwiha Imana, ariko bafite umuryango wo kwitaho ntago byabashobokera, kuko aretse akazi ntago yabona icyo atungisha wa muryango. Ikindi kandi kwiha Imana ni umuhamagaro, ni ubuzima, si akazi gahemberwa. Bityo rero uwaba afite izindi nshingano nk'umubyeyi w'urugo cyangwa abana agomba kwitaho, ntiyabona icyo abatungisha kuko nyine aba abaho adahembwa. Mu miryango y'abihaye Imana, ubu umuntu bamwimurira mu gace cyangwa mu gihugu iki n'iki kubera ubutumwa yiyemeje gukorera aho ariho hose. Icyo gihe rero iyo bahamuhaye ubutumwa ahita agenda nta kibazo, kuko nta zindi nshingano aba afite uretse gusa iyo kogeza ivanjiri. Ariko aramutse yarashatse, birumvikana ko byamugora kwimuka no kwimura umuryango, hakaba n'ibindi byinshi byamubera imbogamizi. Kudashaka kw'abihaye Imana, hari n'icyo igitabo cy'amategeko ya Kiliziya bita Code de droit canonique kibivugaho muri kano cyangwa mu ngingo ya 277. Ivuga ko ushaka kuba umupadiri muri Kiliziya Gatolika yemeza kudashaka kubera ingoma y'Imana. Ni ukuvuga ko umudiyakoni, umupadiri, umusenyeri cyangwa undi wihaye Imana bose baba bariyemeje kudashaka kubera ingoma y'Imana. Aha ngaha ariko hari ikindi cyiciro cy'ubudiyakoni. Abo badiyakoni bo bashaka abagore, ni ukuvuga umudiyakoni uhoraho. Umudiyakoni uhoraho abatandukanye n'umudiyakoni nk'urwego rujyana ku bupadiri. Inama nkuru za Kiliziya, izo bita za konsili, zagiye zigaruka kuri iyi ngingo, maze zigashimangira ko uyu mugenzo ari mwiza, urebeye cyane ku gaciro k'umurimo wabo, usaba ubwitange busesuye nta kwizigama ku rugero nk'urwa Yezu Kristo. Kudashaka rero si igihano cyangwa umutwaro, ahubwo ni ikintu umuntu yiyemeza ku bushake bwe bitewe n'icyo ashaka kugeraho cyangwa kwitangira. Si umutwaro kandi, kuko nta ujya kwiha Imana ku gahato, ni ibintu umuntu yisabira ubwe akabijyamo azi amabwiriza n'amategeko biba bigomba kubahirizwa. Ndagushimiye wowe waruteze amatwi muri aka kanya, tuzasubire ubutaha.